ntabwo nashakaga kuvuga batararangiza gusinya. Abanyacyubahiro, abayobozi b'inzego nkuru z'igihugu cyacu, abayobozi mu nzego zitandukanye, banyakubaha muhagarariye ibihugu byanyu n'imiryango mpuzamahanga mu Rwanda, banyacyubahiro mwese muteraniye aha, n'abanyarwanda bose, mbanje kubasuhuza ndizera ko mwaramutse neza. Twateraniye hano mu muhango wo kwakira indahiro y'abayobozi bakuru mu rwego rw'ubutabera. Indahiro bayitugejejeho n'inshingano zijyanye n'imirimo yabo bazemeye. Mbanje rero kubibashimira mwese mumaze kurahira no kubifuriza imirimo myiza. Nagira ngo ariko kuri uyu mwanya nongere nshimire cyane Perezida na Visi Perezida rw'Ikirenga bacyuye igihe. Aribo Porofeseri Rugege na Madamu Zainabu Kayitesi. Igihe bayoboye Urukiko rw'Ikirenga kuri uru rwego bifashe neza, bayoboye abo bari bashinzwe kuyobora neza, bujuje inshingano zabo mu nyungu z'igihugu, mu nyungu z'abaturage b'u Rwanda n'abandi abaribo bose. Nagira ngo rwose tubibashimire. Ababasimbuye rero birumvikana ko bafite umusingi ukomeye wo gukomeza kubakiraho bakageza ubutabera mu gihugu cyacu ku rundi rwego. Nabo tubatezeho imirimo myiza kandi sinshidikanya nabo ko bazayuzuza uko bikwiye. Nk'uko tubizi, ubutabera bushingira ku mategeko no kuyubahiriza. Ibi bikwiye kuba umuco mu buzima bwacu bwa buri munsi, ntibibe umugenzo cyangwa ibyo dusabwa gusa. Twagira amategeko ameze neza ariko icyamarira abaturage nicyo cyangombwa. Ni ukuvuga rero ngo
ibijyana n'aya mategeko bigomba kubahirizwa bigashyirwa mu bikorwa. Ubutabera bushingira ahanini no ku cyizere abantu bagirira abacamanza. Icyo cyizere nacyo kigashingira ku budakemwa, ubushishozi no kutabagama bagaragaza ibyo byose mu kuntu imanza zicibwa. Icyizere rero kirubakwa kigaharanirwa kikanarindwa. Niyo mpamvu dusaba abacamanza kugira imyitwarire n'imyifatire bisumba ibyo dusaba abandi Banyarwanda basanzwe, nubwo n'abandi basanzwe mu nzego z'ubuyobozi dufite ibyo tubasaba biba bifite urwego rwo hejuru. Ibyo byose tuba tugira ngo Abanyarwanda babone ubutabera bakwiye. Nanone ubutabera bugomba gushyigikira iterambere ry'igihugu cyacu muri rusange. Ibi biha icyizere abifuza kugira uruhare mu bikorwa by'amajyambere ari byo n'igihugu cyose cyifuza. Nibwira ko tugenda tugera heza uko umwaka ushira uganisha mu wundi, ariko akazi n'urugendo biracyaduha ibintu byinshi tugomba gukora. Ndetse akazi gakwiye no gutangirira ku bivugwa mu bucamanza. Ibyo ntabwo nirirwa mbirondora, twese turabikurikira abantu bari hano n'abandi. Ibyo twaranabiganiriye no mu gihe gishize ejobundi. Harimo abivugwa bya za ruswa n'ibindi, ibyo birumvikana ko dukwiriye kuyirwanya kugira ngo ruswa itazaba umuco. Iyo yabaye umuco mu bucamanza, iba yabaye umuco mu gihugu cyose. Ntabwo tubyifuza rero, ntabwo bijyanye n'inzira turimo ituganisha mu majyambere twifuza. Ngira ngo aho bikomeje kugaragara ababigaragaramo baba bakwiye kubibazwa, ndetse baba bakwiye no kubihanirwa ku mugaragaro no ku buryo buhagije. Abantu bagana inkiko kuko bazi ko abacamanza ari abakemurampaka, niyo mpamvu bagomba guhabwa na buri wese
n'abashinjacyaha barimo ibyo byose bigaragara ko ari byo bifuza. Nsoza nagira ngo nizeze Perezida w'Urukiko rw'Ikirenga n'abo bafatanije imirimo, Perezida w'Urukiko rw'Ikirenga ubwo ndavuga umushya umaze kurahira, hari bamwise Perezida w'Urukiko rw'Ikirenga atararahira ariko ubu ndavuga yarahiye. Tuzabafasha rero Repubulika mu cyubahiro cyanyu no ku zindi nzego izo arizo zose, ndibwira ko zizafatanya nabo kugira ngo inshingano zemereye bakiriye uyu munsi bazashobore kuzisoza neza. Nongeye kubashimira no kubifuriza imirimo myiza, namwe mwese kandi mugire ubuzima bwiza, muharane amahoro y'Imana. Murakoze.